Icyo nobabwira ni ukuri nobabwira bana banje ikintu cyose ku isi yose ukunda Imana Imana niyo irimo byose ari ikintu wifuza genda ufukame ubwire Imana niyo mubyeyi mukuru azobakorera byose mu maisha yanyu mwese icyo nicyo novuga by'ukuri no baraga kumana imana ibandi kumwe nawe aho muzoba muri hose n'ubutariho wese imana ibe kumwe nawe hari urakoze nishimye ndabashimiye muzahore mwero kandi imana ibandi imigisha aho mwakuye tutuntu n'akantu mega undarabona yongerezeho muronge imigisha muzabe abana bakarere murakoze Sibyo wakoze binera kugushima leka ngushime Yesu ukwiriye gushimwa leka ngushime Yesu ukwiriye gushimwa iyo nibutaho wankuye iyo nibutaho nari iyo nibutse byo wakoze binera kugushima Mwame hawe nashobora kuvuga agira inyota yo kukuririmba yo kukuvuga ariko bikanga ndibuka mwama aho wampuye nibyo wamporeye amashimwe n'icyubahiro n'ibyawe haleluya nge ndirimba indirimbo y'umukunzi wanje Indirimbo yo yankunze Indirimbo yo nkunda iby'urukundo rwiwe Indirimbo yo nkunda yo yankunze Yankuye mu maboko ya wa mwasi satani ashira heza hiwe Ubu ndaririmba avugize izina ryiwe Mukunzi wanje Inge nirimbi indirimbo Kubyo yankunze Indirimbo y'uwo nkunda Iby'urukundo rwiwe Indirimbo y'uwo nkunda Kubyo yankunze Yankuye mu maboko ya wa mwasi satani Ashira heza hiwe Ndaririmba Nagiwe so kwa manira ya Yesu akanwa kanje Yesu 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 so kwa
kose Ninga kwate kose yeah. So kwa manda kukunda Leka shimire Naba anyigi shijaga kiza Kukuruhu zimagano Leka shimire Abavyeye Bandeze bakanyigisha Ibyo kuri byo kubaho Mani baheza gire Aho muri hose Mani bibwe hari umbe amasengesho yanyu Ndetse reka nibuke gushimira Umutama wanje Pasteur Alphonse Awe mani guheza gire Aho uri hose Mana yibuke amasengesho yawe Mamdogo Anastasia Imana nayo ikwibuke Iba geodira Imana yumva amarira yawe No gusenga kwawe